nziza abakunzi ba televiziyo Rwanda turabashimiye cyane kuba mwahisemo kubana natwe mumaze kubimenyera buri wa kane ku isaha ya 3 n'umwanya w'ikiganiro izingiro ry'ubukungu ikiganiro kigaruka ku ngingo zinyuranye zivugwa mu bukungu n'ubucuruzi ikiganiro mugezweho nanjye Uwabyeyi Jeannette ndi kumwe na mugenzi wanjye Ndi Ruziga Emmanuel Masantura ngiye gufatanya n'Uwabyeyi Jeannette kubagezaho iki kiganiro izingiro ry'ubukungu uyu munsi turatinda cyane ku ngingo ijyanye no kwizigamira hanyuma tunarebe uburyo amafaranga abantu bizigamira hari ababasha kuyabyaza umusaruro bayashyira mu ishoramari ibyo tubaza kubiganiraho rero dufite n'ubufasha bw'umusesenguzi uri bube n'ubundi barabizobereye kuko akora muri iyo ngingo ni mu kanya gatoya turagaruka Mutumirwa reka tumwakire ni André Gashugi akaba ari umuyobozi wungirije ushinzwe ibikorwa muri RNIT Iterambere Fund mwiriwe neza tubahaye ikaze yego twakomeje kubigaruka ko tugenda tureba ibijyanye no kwizigamira ko birumvikana none tugiye kureba mu Rwanda ariko tureba umwihariko w'ikigega Iterambere Fund Eka tubanze duse nabihuta gato wenda turaza gusubira inyuma ku mavo n'amavuko y'ikigega muri iyi minsi igihugu kirimo kugenda gisohoka mu bihe bikomeye byatewe n'icyorezo cya COVID-19 muri biriya bihengira ngo abantu baje babasaba ku mafaranga bari barizigamiye kugira ngo ashobore kubagoboka twigezwe bikomoza uko umuntu yizigamira kugira ngo ayo mafaranga azamugoboke mu bihe bikomeye uyu munsi twavuga ko bihagaze gute se babantu twirengagije konte nshyashya babantu bari barasabye amafaranga yo kubagoboka ese murabona impinduka mu kuyagarura barimo kongera kwizigamira bimeze gute murakoze cyane kuba mwadutumiye kugira ngo tuganire muri iki kiganiro mu by'ukuri iyo umuntu yizigamiye ni ukugira ngo amafaranga yizigamiye ashobore kumugoboka mu bihe bigoye kuko ejo ntawuhazi rero kugira ngo umuntu ashobore guhangana n'ejo hazaza ahategurira none kuba abantu baragiye basaba amafaranga yabo mu gihe cyaguma mu rugo cyangwa muri ibi bihe bya covid ubwo abantu batashobora kuba bakora ubucuruzi cyangwa batashobora kuba bakora akazi kabo gasanzwe basabaga amafaranga kuri twebwe nubwo amafaranga aba yagabanutse ariko nanone tuvuga ngo turagira ku ntego zacu kugira ngo bantu ntibicwe n'inzara ntibagire ikibazo kuko bashobora kuba barizigamiye rero mu mwaka ushize nk'uko mwabivuze abantu benshi cyane bashoboye kwaka amafaranga yabo y'ubwizigame ku buryo yageze kuri miliyari irenga ayo mwabahaye abagoboka amafaranga arenga miliyari ariko ibyo ngibyo ntabwo byahagaritse yuko amafaranga nanone akomeza kwiyongera kuko bitanga n'icyizere umuntu aba yarashizemo amafaranga akizigamira akabona arayasabye akabona arayabonye aramugobotse ahubwo noneho uko agenda ayabona ubutaha birushaho kugira ngo ashobore gushira mu kigega andi mafaranga bivuze yuko yayandi mwari mwaramuhaye tuvuge niba wenda buri kwezi yari yemeje kwizigamira 2020 akagira ikibazo akabona muramugobotse amaze gusubira ku murongo ashobora kuba yarongereye ingano yayo yizigamiraga cyane rwose ahubwo bituma n'abandi batabikoraga kubera ko babonye yuko byamufashije nabo batangira bakanabikora no kuvuga ngo niba jewe nizigamiraga nkaba muri biriya bihe byaguma mu rugo narashoboye kugaruza amafaranga agashobora kumfasha utarabikoze aziranye n'uyo muntu uyu munsi asanga yuko ahubwo yatanzwe ko atashoboye kubikora ku gihe kugira ngo nawe bimufashe bityo nawe agatangira akayazana mu kigega amafaranga bivuze yuko muri kubona n'abandi bantu bashyashya imibare yabihagaze gute ubu ngubu imibare dufite abantu mu kigega barenga 35,000 mu mwaka washize byari nka 29 so abantu bakomeza kwiyongera n'amafaranga dufite mu kigega akomeza kwiyongera yego ubu ari mu kigega ngana gute mukurikije nyine ubwo bwiyongere muhereye aho mwatangire naho uyu munsi ubu ngubu dufite miliyari 21 hafi miliyari 22 mu kigega urebye igihe twatangiraga nk'uko wari wabikomojeho nuko mu kigega nta faranga na rimwe ryari ririmo
rero ni ukuvuga ngo ni amafaranga yagiye yiyongera uko umwaka utaha, abantu bakomeza kwizera noneho ikigega, abantu bakomeza kubona inyungu zo kwizigamira, abantu barushaho kongera gushyira mu mafaranga yabo. Yego. Tureba ku birebana n'inyungu, mutanga n'ubundi iyo nyungu ku migabane. Umugabane ngira ngo mwatangiye ufite agaciro k'amafaranga 192. Yari 100. Uyu munsi bihagaze gute? Uyu munsi turi kuri 177 n'ibice 16. Mugenda mubigena mushingiye kuki? Kuko wenda turebye nko ku gaciro k'ifaranga muri 2016 mutangira 2016-2017 idolari ryavunjaga amafaranga 837. Uyu munsi idolari riravunja amafaranga 1035. Ese iyo mushyiraho agaciro k'umugabane, ibyo mubitekerezaho bimeze gute? Ni iki gishingirwaho mbese? Icyo ni ikibazo cyiza cyane. Urabona ko amafaranga agenda ata agaciro ugereranije n'andi mu buryo bwo kushobora kuhejinga iyo, kugira ngo ushobore kurwanya yuko amafaranga yawe atakaza agaciro, ugomba kuyashora. Investment nicyo kintu cya mbere gifasha mu guhejinga loss ishobora kugaragara mu buryo amafaranga yawe waba ufite kuri inflation cyangwa kwivunjisha ifaranga kurindi. Rero niba ifaranga kiriya gihe ayo 837 ni ukuvuga ngo icyo gihe wabonaga imigabane 8, sibyo? Imigabane 8 uyu munsi ukubye ni 177, urumva icyo bivuga, uri mu 1,000 angahe? Rero urengeje ya dolari rimwe uyu munsi. Niba warashoboye kuba warashizemo amafaranga angana n'idolari rimwe kiriya gihe, uyu munsi ufite ayarenze idolari. Ni ukuvuga rero nta handi bishobora kugufasha kuba warwanya ukuntu amafaranga yawe yagenda atakaza agaciro utayashoye. Kandi ahantu heza kuhashora nyine urumva na ahantu hunguka, hagaragariza icyizere buri muntu wese kuba yazimagama amafaranga. Yego. Mu minsi ishize abanyamuryango b'iterambere fund bakoze inama rusange, ni iyihe myanzuro y'ingenzi cyangwa se n'ibiki byemejwemo muri iyi nama? Icyambere na mbere iyo habayeho inama rusange ni ukugira ngo abanyamigabane mu kigega bamenye uko ikigega cyabo gikora. Habayeho kumenyesha abanyamigabane aho ikigega kigeze, ko umugabane dutangira umwaka wa 2021 wari ku 152, tugiye kurangiza ku mwaka wa 2021 muri December, umwaka urangira yari imaze kugera ku 169 n'ibice. Bivuga ko amafaranga yari yongereye inyungu abantu bari babonye yarengaga 11, yari 11 n'ibice 22 ku ijana. Urumva ko ari inyungu nziza cyane. So ibyo rero nibyo tuba turabagaragariza. Hakaza n'umugenzuzi w'imari uba waragenzuye ibitabo by'ibarurira mari byacu kugira ngo nawe yemeze yuko raporo dutanze ko ariyo. So ibyo nibyo biba bikorwa. Hanyuma ikindi ikiyemeje nuko abanyamigabane icyambere na mbere barishimiye aho bigeze, kubona amafaranga yabo akomeza kunguka kandi umugabane ukomeza kwiyongera, bityo bikabaha icyizere cyo gukomeza kwizigamira. Ikindi cya kabiri twiyemeje nuko mu bihe bya vuba turushaho kujya mu gukoresha ikoranabuhanga, kubera ko nibyo byagaragara yuko byadufasha kurushaho. Twarikoreshaga ariko noneho byari biri navuga ko byari biri semi digital, bitari biri digital 100%, noneho ku buryo byaba biri digital, aho umuntu yaba ari wenyine akishyira muri system, aho umuntu yaba ari wenyine agashobora kuba yakwizigamira, aho umuntu yaba ari agashobora kuba yabona statement of account yiwe, akabona imigabane y'ukuntu amafaranga yagiye yinjira, noneho bikarushaho kuba digital, umuntu wese akaba yabiya accessing. Ubwo ibyo muzabigeraho ryari? System iri urakorwa,
hariho abantu barayidufasha kuyikora ku buryo mu mpera z'umwaka tumva ko izaba yatangiye gukora neza. Ku bijyanye no gutanga iyo nyungu cyangwa se twari dukomeje kubagiye basaba kugobokwa bashingiye ku mafaranga bari bazigamiye muri abagoboka, ariko ubundi inyungu itangwa gute iyo bitabaye ngombwa ko umuntu aza gusaba ya mafaranga? Ese ayerekeramo bigenda gute ubundi? Muri biriya dukora bya unit trust, funds ziba zifite uburyo zikora mu buryo butandukanye. Iriya yacu it's a growth fund, ni ukuvuga ko ni fund ikomeza kuzamuka, gukura, kwaguka, ni nabwo ubwo umuntu abona inyungu ye. Rero iyo umuntu uko umugabane ugenda uzamuka niko n'inyungu yiwe ibiri wegenda izamuka, kugeza igihe wowe ubwawe uzashakira kuza gufata inyungu yawe. Naho ubundi kuko iyo tuvuga saving, abantu ntago biba bimeze nka za current account zo muri banki ushiramo amafaranga none ejo kazajya kuyavanamo, ushiramo amafaranga none ejo kazajya kuyavanamo. Turashaka ko biba ari nk'imbuto umuntu ateye akazategereza igihe izagenda ikura imbuto zikagenda zibyara nyinshi. Ubwo rero niko na fund ikora, ko umuntu watangiye muri fund uko abona inyungu ye nuko amafaranga niba yaratangiye ari 100, uyu munsi y'amafaranga ye ni 177 n'ibice 10 na bingahe. No kuvuga ngo aramutse adakeneye y'amafaranga amugoboka ayarekeramo, cyangwa se mugira igihe mukavuga muti reka tube tubahaye ku nyungu imaze kuboneka ku migabane yanyu, cyangwa muyarekeramo nyine kugeza igihe we ayashakiye? Tuyarekeramo kugeza igihe ayashakiye, kuko bifasha muri bya bindi byitwa compounding, bituma y'amafaranga agenda yungukwa nanone nayo ashorwa, bigatuma inyungu yiyongera kuri bwa bwizigame bwe burushaho kuba bwinshi. Urumva nk'ubu ngubu tuvuge Jeannette, amafaranga wungutse tukayaguha ukagenda ukayarya, ni ukuvuga ngo hazasigaramo ya kapito yawe yonyine, niyo uzakomeza kubirimo ntacyo byazagufasha, ahubwo ya nyungu yawe kubera ko ibirimo nayo yongera kandi kunguka, bigatuma ukomeza kwaguka, bigatuma ukomeza kunguka, utera imbere mu buryo bwawe bwo kwizigamira. Yego, Masantura ndabona nawe afite ikibazo yifuza kukubaza. Icyo nifuza kubaza nk'umuturage wese ni ukubasha kudutandukanyiriza RNIT nk'ikigo na iterambere fund nk'ikigega. Icyo ni ikintu abantu benshi bakunda kubaza iyo bumvishije ikiganiro twagikoze, ariko bakanashaka no kumenya itandukaniro rya kwizigamira mu kigega iterambere fund n'icyitwa ejo heza, dore ko nabyo twumvishe ko ari nabyo mu bicunganya ngo mwana dusobanurira neza, kuko ndatekereza ko atari ukuvanga amadosiye. RNIT ni ikigo cyashyizweho na leta kugira ngo gifashe gushyiraho uburyo butandukanye kugira ngo bwo gushishikariza abanyarwanda n'ibigo mu buryo bwo kwizigamira no gushora imari ku isoko ry'imari n'imigabane. Rero iterambere fund ni kimwe mu bigega RNIT icunga. Rero hari ibigega byinshi, bizabana byinshi, tuzagenda twongeraho dukora n'ibindi bigega, ariko ikigega cya mbere twatangiranye ni iterambere fund. Nkuko Masantura yarabikomojeho, nuko ubu ngubu kubera ko twebe turi abashoramari b'umwuga, abo bita fund managers cyangwa investment managers, so ducunga n'ejo heza amafaranga abaturage baba bashyize muri ejo heza, tubafasha kugira ngo ayo mafaranga tuyashore, ashobore kugira inyungu ku buryo bw'ubwizigame abaturage baba barakoze muri ejo heza. Yego. Rero RNIT ikora akazi gatandukanye. Muri ako kazi ikora gatandukanye harimo gucunga ikigega iterambere funds, hakabamo gucunga n'ibindi bigega bitandukanye, naho ngaho bitandukanira. Iyo muvuze gushora ayo mafaranga, ngira ngo mwamaramatiko abaturage muyashora gute, mu buhe buryo, mu bihe bikorwa? Ego, ijyambere na mbere bijyanye n'amategeko tugenderaho y'isoko y'imari n'imigabane mu Rwanda, nuko amafaranga ya unit trust ashorwa ahantu hizewe, kandi agashorwa ku isoko ry'imari n'imigabane. Bityo tuyashora muri za bond, mu mpapuro z'agaciro, meshwamwenda zo muri beneri, hariho bonds, hariho ibyo bita T-bills,
hariho n'amafaranga duha amabanki, amafaranga nka deposit, ibyo bindi abantu benshi bakunda kwitanga ama compte bloqué, tukaba twayatanga. Ibyo ngibyo bifasha ko twebwe, kubera ko tuba dufite amafaranga menshi, dushobora no kunegosiya na banki bagashobora kuduha inyungu nyinshi, ku buryo wowe uramutse ugiye inyungu baguha ntabwo ari cyo kimwe n'inyungu baduha twebwe turamutse tugiriyeyo rimwe. Tugafata amafaranga yawe, amasantura n'ayanjye, tukayashyira hamwe, tukajya kuri banki, turababwira ati rero dore mfite miliyari murampangaye, ariko wowe nujyana ibihumbi byawe 20, nanjye nkajyana 30, n'undi akajyana ibihumbi bye 10, ntabwo muba mufite iyo power ya negotiation kugira ngo banki ibe yabaha inyungu nyinshi. Bityo iyo tuyajyaniye hamwe dushobora kubona inyungu nyinshi, bigatuma muri cya kigega inyungu zirushaho kuba nyinshi cyane kurusha uko umuntu yabyikorera. Ese ko buri umwe ubishaka, ubifitiye n'ubushobozi ashobora kwigira ku isoko ry'imari n'imigabane, kubera iki umuntu yanyuza amafaranga muri RNIT? Kuki ariho yahitamo? Nk'uko nari mbivuze, twebwe turi abashoramari b'umwuga, tuzi kumenya nihe twashora nihe hakunguka. Umuntu yabyikorera nta kibazo, ariko nanone icyambere na mbere bigusaba umwanya, bigusaba gukora analysis, umenye ese aha hantu ugiye gushira hazunguka bizagenda bite. Rero twebwe nk'abanyamwuga niko kazi dukora, nta kindi dukora. Ni nkuko uri umunyamakuru, ntabwo navuga ati none se ko utangaza amakuru kuki ntajya nitangariza, ariko hari buri muntu wese afite specialisation yiwe, afite ibyo azi ashobora gukora bituma ibyo ukoze bigenda neza. Ni nayo mpamvu abantu bakangurirwa kuzana amafaranga iwacu, kubera ko twebwe nta kindi dukora. Akazi kose dukora, ibyo Masantura yari aravuga areba kuri biriya bihugu byose uko bigenda, uko abantu babona savings ziyongera, nibyo twirirwamo kureba ese ushoye ahangaha ntushore hariya, kubera iki washora ahangaha ukarorera hariya, kubera ko amafaranga yanjye nari nashoye hariya ngomba kuyakuraho nyajyanye nashire hariya. So ibyo ngibyo ntabwo wapfa kubimenya utari umuntu ufite ubumenyi mu by'ishoramari. Aspect y'ubushobozi, hari ingingo ijyanye n'ubushobozi, nayo umuntu yayibazaho byinshi ku bijyanye no kuvuga ngo umuntu wese ashobora kuza, umuntu wese ashobora kwinjira, kubera ko akenshi usanga umuntu avuga ati ese n'ubundi ko ayo mpembwa usanga mpita nyakoresha ngashiduka nanagiye hejuru yayo mfite ibyo nakoresheje birarenga ubushobozi bwanjye, bisaba iki? Icyambere na mbere nkuko nabikomojeho kare, nuko iki kigo cyatangijwe na leta kugira ngo dushishikarize abantu umuco wo kwizigamira no gushora imari. Ubushobozi twabushize hasi, aho amafaranga umuntu ashobora gutangiriraho ari 2,000. Njya nkunda kubivuga kuko twaratekerezaga tukavuga se n'umukozi wo mu rugo wa wundi uhembwa make, tuvuge ahembwa nk'ibihumbi 20, aramutse afashe 10% y'amafaranga ye byaba ari 2,000. Ibi 2,000 yatangira nawe agashobora kuba yakwizigamira. Kuvuga ngo umuntu wese ashobora kuba yakwizigamira, uwo ari we wese. Icya kabiri ni kuvuga ngo ese ayo mafaranga, ko amafaranga twese usanga adushirana. Kwizigamira ni ukwigoma, urebye abantu benshi bavuga ngo ni ukwihemba bwa mbere, kuko iyo umuntu ahembwe agafata yari amafaranga yiwe agatangira kuyakoresha ibintu bitandukanye, ukagenda ukishyura nyirinzu, ukagenda ukishyura kuri butike, ukagenda ukishyura tagisi, ukishyura ibintu byose, usanga ku mwisho w'ukwezi niba uhembwa uri umukozi nta faranga na rimwe usigaranye. Ariko iyo ufashe amafaranga yawe ukavuga ati noneho ku mwisho w'ukwezi nahembwe, none se jewe mbanze nanjye nihembe, ugafata ya mafaranga ukayashyira ku ruhande, none wayasigaye akaba ari ukoresha mu bintu byawe bisanzwe. Kwizigamira ni ukwigomwa. Iyo umuntu atigomwe ashobora kutizigamira. Yajyaga mbwira abantu, kuko kera tugitangira abantu bambwiraga ati duhembwa makeya. Ni urugero nkunda gutanga, nagiye yari muri fonction publique, ndabyibuka abakozi babwira ati abakozi ba leta duhembwa amafaranga makeya kugira ngo uhuze n'ukwezi. Ndababwira ariko mbabaza ikibazo ku cyo gihe twari mu kwezi kwa 7 kwa 8, ndababaza se ntimujya mutwerera? Turatwerera. Ayo gutwerera se muyavanaye?
kuki mutakwitwerera namwe mukazajya mwitwerera buri kwezi ukavuga ati kwa kundi njya ntwerera abandi bagiye gukora ubukwe nanjye buri kwezi zaje fata 10% yanjye nyitwerere, fata 5% yanjye nyitwerere, fata umubare runaka buri kwezi menye ngo ayo ngayo na amafaranga ngiye kuzajya nyishira kuri account yanjye. Turi kugana ku musozo, nagira ngo numve ko iminota irimo kudusiga, ariko ese uyu munsi ntanze bya bihumbi 2 ko ari ryo fatizo, reka aba ari ryo ntangaho urugero. Uyu munsi ntanze ibihumbi 2 ariko ukwezi gukurikiyeho ntago binshobokeye, nta ngaruka, nta kibazo bishobora gutera kuri bwa bwizigame bwanjye? Oya, nta kibazo na kimwe. Ibihumbi 2 twabivuze ko ari fatizo, ni makeya ku muntu wari we wese ashobora kuyatanga, ariko dushishikariza abantu kugira intego. Buriya kwizigamira no kugira intego. Iyo umuntu adafite intego ashobora kuvuga reka nanjye zaje shiramo ibihumbi 2, ugashiramo ibihumbi 2 ukazasanga ku mwisho w'umwaka byibuze ayo wizigamiye udashizemo inyungu ari nk'ibihumbi 22, na amafaranga makeya nko kuri wowe, ariko kuri wa undi ukorera makeya ashobora kuba ari menshi. Rero bivana nayo uhembwa, bivana no kumeze. Nta kibazo uku kwezi nyabonye ugukurikiyeho sinyabone, nta kibazo. Ushobora gutangira ushiraho ibihumbi 100, ushobora gutangira ushiraho 2, ushobora gutangira ushiraho ayo ufite yose, nta kibazo, kubera ko umuntu ashobora kwizigamira we ku giti cye, ashobora kuzigamira umwana we, bashobora kuzigama ari nk'ikimina, bashobora kuzigama ari nka koperative, bashobora kuzigama, hari n'ibigo bifata amafaranga yabo, tuvuge nka RBA, bakavuga ati hari amafaranga twasaguye, ayo mafaranga reka tuyizigame. Nabyo biri amasantura avugaga, urebye buriya bwizigame buba buri ku rwego rw'igihugu, no kuvuga ngo n'ibigo ari byigo byigenga, ari n'ibigo bya leta, byose ubwizigame bwabyo buba bufite burayashora, ayo mafaranga akajya muri accounts muri national accounts za saving. Yego, reka tubashimire cyane, ntabwo umwanya udukundiye, ariko ndizera yuko abadukurikiye barushijeho gusobanukirwa n'imikorere ya RNIT iterambere fund, ariko n'ibindi bigega umucunga. Tubashimire cyane rero André Gashugi, mukaba mushinzwe umuyobozi wungirije ushinzwe ibikorwa muri RNIT iterambere fund. Mwakoze cyane. Murakoze cyane. Reka namwe rero mwabanye natwe tubashimire. Murabimenyereye ko muri wa kane haba hari n'ikiganiro cya Rwanda Revenue Authority. Reka tubareke mugikurikire, ubwo twebwe naho ku wa kane w'igitaha. Amasantura akoze cyane. Iyo utanshimira mwereke sasa uko tubigenza. Mwakoze cyane nawe, nshimira wowe wagize amahitamo meza yo gukomeza gukurikirana ibiganiro bya televiziyo Rwanda. Nyuma y'aka kaganiro n'ubundi ka Rwanda Revenue Authority, ibiganiro bindi bya televiziyo Rwanda byo birakomeza, ni nyuma y'izingiro ry'ubukungu.